baratera ngo bakajya gusengera akaba muzima niba nuri yawe wendi bidaimon byaje kugaragara kuko ibuye ryagaragaye ntago riba rikishije menya nuko nitwaza bibiri ari n'umudogiteri wamubonye atambuka ati umukobwa amenya arwaye arwaye iki bwa mbere ntibasanze arwaye capati bakamwandikira ibira ntari bintu nkora nkuye makuru rambesi kira wagihera herahe umuntu jino ariye kabiri wa mujina numuka we holy spirit eh iba mu imagine mu imagine unye iba no imagine niza pire hit kwa mavisi mvuze prayer francis tini la tile kire wa oui je suis comme ça vous êtes quoi rumba ya biziza ikazana imwe ya yuda izifite power yamara kugera mu mukobwa agatangira kuzurima ntujubona Urana mwegere abari no kuvuga uri ya numwe ni wabayuda se zandi mezanyo ngo seremuka kremuka ziri andi mizibaho uramututse rwose ututse wiki kura mukobwa rwose naje gusanga du iki cyumweru nana kirenda ntago yarenze cyakabiri cyahe cyagatse ari umugabo umukobwa wawe uranga koyo we se aho uri ufatwa n'ibintu zurabona reka niwe mutambukanye mbagira ngo agiye no kwara agaseye ubwo munsi amajeni ya gukuke gute sensenga nge sinza gukoraho mana do ndahiri imbere ya neguse sinza gukora ako niba leta iri kuvuga ngo bashyire hitegeko ryo gukora mu rugo ayo majeni azansanga mu rugo ese ntago yuba hitegeko rya ese ni ari uberinjije nyi niba leta ivuga ngo mushyire hitegeko ryo gukora bintu ese duhinduke dushyireho n'iyo gukaraba iminwa kugira ngo ujye kumusoma ayo majeni yaya karabye agapfukamunwa se kamaze agapfukamunwa se uzamusoma yapfutse umunwa gu nyine upfa gukoza ugapira ariko rero ibi nibyo hitirere nyine yajyaga agera ku rugamba bakabyica mbere kubera iki nta critical thinking mu gihe agasenga mirongo yose akayimwuzuzaho gutya kadepo umukobwa nyine akongera wigeze umuheka eh waramuhetse se nge nari kwishyira imbere nk'ukuguru kwambaye ubusa ah birasa nkaho namuhetse kuko nawe ntakuna takura wajyana ese ikintu kinyana kuri ufite umudayimo kingana aza hantu he cha uri n'umusore wangu nubwo do ngo fite ngo mufu pare kuri n'umusore barabeshe ehe no ese ikintu kingana kuri aya yawe ni igisimo kapushe